Bavandimwe mwese mudukurikiye rero twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Uwiteka Imana. Tugiye kubagezaho aka kanya ubutumwa ubuhamya burambuye bwa Julienne Kabanda, Pastor Julienne Kabanda, umuyobozi mukuru wa Grace Room Ministries. Tugiye kubagezaho ibyo byose, uburyo yakijijwe, uburyo yakiriye agakiza, uburyo yatangiye umurimo w'Imana, ndetse n'ibingibi biherutse kumubaho byose turabikomozaho uko byakabaye. Tukaba rero tugiye kubibagezaho, turabibagezaho muri audio kuko hari igihe umuntu aba adafite umwanya wo kureba video, cyangwa murabizi ko video inatwara amayinite menshi. Twebwe twabikoze muri audio kugira ngo byorohe noneho kuba wabyumva ari nka audio. Ubwo rero tubanje gushimira cyane abakoze subscribe. Turabifuriza amahoro y'Uwiteka, turabifuriza imigisha y'Uwiteka Imana, ndetse mwe mwese mukora subscribe, mugakora like, mukaduha comment kugira ngo tubashe kunoza ibyo dukora, ndetse mukanasharinga ku bandi. Turabifuriza imigisha y'Imana no gutunganirwa n'amahoro aturuka ku Mana. Namwe kandi mutarakora subscribe turasaba kuyikora, kuko rwose gukora subscribe ni uguteza imbere iyi channel kandi guteza imbere umuntu muvandimwe, ntacyo bitwaye, ni na byiza. Reka rero dukomeze noneho twumva ubuhamya bwa Julienne Kabanda burambuye. Turabashimiye. bitari amagambo. Yes, nshimiye Imana cyane inshoboje uyu munsi. Nitwa Julienne nk'uko pastor bivuze, Julienne Kabirigi Kabanda. Ndi umukristo wanyu ari kudateranira hano, uteranira hakurya hariya muri Grace Room. Impamvu mvuga gutyo ni uko pastor wanyu atari we, ntabwo ari mwebwe bana be mwenyine, ni Imana yabikoze. Umubyeyi wa bangahe? Wa benshi. Ntabwo dushobora kumwita wa benshi, tumwita w'abakristo cyangwa w'igihugu, niko tumwita. Hari ibintu Imana igikora, bakaba bo bita spiritual fathers b'igihugu. Mujya mubibona nko mu bihugu hirya no hino, bakavuga ngo aba n'ababyeyi b'igihugu, ugasanga bakoze liste y'abantu nka bangahe, bitavuze ko aba yashyizweho n'itorero ashumbye. Ni umwanya ahabwa n'Imana n'imitima y'abakristo ikamwakira. Ubwo siko kuri? Kandi ibyo nta muntu ubyikora buriya. Nta nubwo wabyuka mu gitondo uti ubu rero ndi papa wa hano w'iki gihugu, ntibishoboka, cyangwa abakristo. Ntabwo bibaho. Ni Imana sinzi ukuntu ibigenza, ikabikora, imitima ikabyakira. Rero dushimiye Imana ko imitima yakiriye ko ari umubyeyi. Amen. Yes. Shimiye rero n'Imana mami. Imana iguha umugisha mwinshi. Maze iminsi nkurikira sermons, cyangwa ubutumwa maze iminsi yigisha. Narimo ndamubaza mami ni ziriya mbaraga zikurahe? Bisaba imbaraga nyinshi z'umubiri, kandi siko bimeze. Ni gake ashobora kujya live kuko narasubscribinze kuri church. Buri uko agiye live mpita nkandaho nkasanga ariho. Maze iminsi nkurikira guhera kuri day 1, day 2, day 3. Nkavuga ni hacimwe Yesu, nanjye azampa imbaraga ngeze hariya nkimeze nk'ifite imbaraga. It's my prayer. Kuko hari igihe mbwiriza nkataha nihagazeho, nagira mu rugo nkababwira ni mukande hano, undafate hano, undafate hano. Ubwo nibazaga ubwo iryo banga turaza kuri mubaza. Shima Imana rero kubw'aya masengesho murimo, kandi shima Imana ku nyigisho zose nababwiye ko nkurikira. Nshobora kuba nakurikira kubaruta, so ndashimira Imana kubwa byose.
ndi umubyeyi w'abana 4 n'umutware yitwa Kabanda, tukaba dushumbye itorero ryitwa Jubilee Revival Assembly. Ndumva nivuze bihagije. Imana ibaho umugisha. Ibyakozwe n'intumwa ibice 8, ibyakozwe n'intumwa ibice 8, ibyakozwe n'intumwa ibice 8. Ngiye kuba mvuga ku kuntu Imana yo mu ijuru ibona umunyabyaha, amaso y'Imana ku munyabyaha. Turaza gusoma rero ibyanditswe byinshi kugira ngo ntangira kubwiriza. Ibyakozwe n'intumwa ibice 8 ni inkuru ya Filipo ajya i Samariya. Kugira ngo twihute reka mpere hehe buriya ku murongo wa 9. Hariho umuntu w'umukonikoni witwaga Simoni, wabaga muri uwo mudugudu, agatangaza ubwoko bw'Abasamariya, akiyita ukomeye. baramwumvaga bamwitayeho bangahe bose. Umva, abakomeye n'aboroheje, bati uyu muntu niwe mbaraga y'Imana yitwikomeye. Kandi bamwise umuntu barangiza bakamwita umuntu ngo kandi ngo niwe mbaraga y'Imana. Umva confusion. Umurongo wa 11 bagiye kutubwira impamvu icyatumaga bamwitaho, nuko uhereye kera yajyaga abatangarisha iby'ubukonikoni bwe. Ariko bamaze kwizera ubutumwa bwiza Filipo ababwira bw'ubwami bw'Imana, haleluya, n'ubw'izina rya Yesu Kristo, barabatizwa. Amina. Abagabo n'abagore 13. Na Simoni ubwe, nako nashakaga, na Simoni ubwe aremera, haleluya. Uwiyitaga Imana y'umujyi nawe aremera, ayoboka Yesu. Na Simoni ubwe aremera, kandi amaze kubatizwa agumya kubana na Filipo. Abonye uburyo akora ibimenyetso nubwo ntakomeza, yaje kwifuza izo mbaraga. Bajya bahasoma, yifuza kugira imbaraga nk'izo yabonaga Filipo arimo arakoresha. Ariko numvaga Imana yashyize ku mutima, reka dusomere hamwe ibyanditswe dusoze. Abaroma 5, Abaroma ibice 5 umurongo wa 8. Romains 5 verset 8 haravuga ngo, reka mbere kuri 6, tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Birakomeye kugira ngo umuntu naho nashakaga apfire umukiranutsi, nkaswe umunyabyaha. Icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza. Ariko Imana yerekanye urukundo rwayo, haleluya, yerekanye urukundo rwayo idukunda, ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Ntakanashakaga
Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha, nkaswe none. Murabihuje? Icyo yakoze cya gihe ngo nkaswe none, ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye. Umwami Imana abaho umugisha mwinshi. Ahari twaza gukomeza tugenda dusoma, ariko ngiye kuba mvuga kuri iyo teme nababwiye, urukundo Imana ikunda twebwe cyangwa abanyabyaha. Iyo tuvuga urukundo Imana ikunda umunyabyaha, tuhita tuza direct kuri ku Baroma 5:8, niho herekana neza ishusho nyayo. Amina. Reka duhere muri Apocalypse, mu byahishuwe. Yohana ashakisha bahiga uwaza gucungura umwana w'umuntu, bikananirana. Bareba hirya bareba hino, iyo nkuru murayizi, birananirana. Nta mumarayika wishyizeho, nta n'umuntu wigeze agira gute avuga ngo nabikora. Umwana w'intama abumbura igitabo, yemera kumanuka kubera umunyabyaha. Urwo ni urukundo. Sinzi ko hari n'umubyeyi washobora gukora ibintu nk'ibyo ku mwana we, kuko ni urukundo ruhebuje, rurenze. Iyo tuvuze rero ngo uburyo Imana ibona umunyabyaha, duheraho ibona uwo yahaye byose ntacyo yisigiye. Oh haleluya. Iyo Imana ibona umunyabyaha, iyo Imana ireba umuntu, ikiremwa muntu, ibona uwo yahaye the best, ibona uwo yahaye byose ntacyo isize, ibona uwo yahaye amaraso, imuha commitment, iramuha, irangije iramuha. Ubu warahawe, narahawe, ubu turafite, ubu turatunganiwe, ubu ni amahoro, kuko twahawe ikirusha ibindi gukomera. Haleluya. Imana Bibiliya iravuga ngo yakunze abari he? Abari mu isi. Ndi mu isi, nawe uri hehe? Uri mu isi. Ngo bituma itanga. Yo haleluya. Bituma irekura umwana wayo w'ikinege. Yarakunze. Turi abantu bazi urukundo, turi abantu bakunda, turi abantu bakunzwe. Ahagiye urukundo hagiye byose. Aho umutima washize, kandi ubwo ndavuga umwana w'umuntu, aho yashyize urukundo rwe, ahashyize iki? Ahashyize byose. Ahashyize umwanya we. Yo haleluya. Ahashyize ibitekerezo bye, ahashyize ubutunzi bwe, ahashyize mumbwira ikindi, ahashyize iby'agaciro byose afite. Uwiteka ahabwa icyubahiro. Iyo Imana ireba umunyabyaha, reka mbivuge muri iyi shusho, muri aya magambo, ireba uwo yahaye byose, nta na kimwe isizeyo. Karasobanutse? Reka nce muri uru rugero. Mfite umutware nkuko nababwiye. Uyu mwaka turimo turaba twujuje imyaka 20 tubana. Turashimira Imana yaduhaye n'urubyaro. Haleluya. Ni umugisha udasanzwe. Mva mu isi nkizwa. Abantu bose bagira uko bavuyeyo. Njya mvuga ngo narakunzwe bitangaje. N'uyu munsi njya mbwira abantu, kandi buri wese yagiye kuvuga Imana avuga uruhande akumva ni wakunzwe bitangaje. Nari umuririmbyi mu isi, w'amajoro n'amanywa, aho sinshaka kujya cyane, ariko nari agapagani gateye ipasi. Hari abapagani, hari n'ababateye ipasi neza. Urabona umwenda uteye ipasi neza? Ubwo naze kujya muri detaye uzigemo. Gateye ipasi k'ubucakura, kacukucuye, nabuze ururimi nkoresha. Kandi igitangaje,
ariko Imana n'urukundo. Nuko Satani yantangiriye hasi ku myaka mito iyo mvuga mito ndahera ku myaka 12, 13 nari mu muziki neza, kandi urumva iyo uvuze umuziki uhita wumva ibyo bijyanye amajoro, boîte de nuit, n'ibyo byose. So impamvu uvuga ngo nari ipasi nuko nari mfite ababyeyi beza bari strict, badutoje neza. Ni jyewe last born Bucura. So urumva Bucura barabyina, nakuze babyinagira n'indirimbo, mfite amazina ubu arenga nk'6. Buri umwe yacaga hagahamagara iki bu ni undi ati nshwi ni ye, mfite amazina mana yanjye sinamenyaga izina mfite. Julienne ryemeye ari uko maze gukizwa. Urumva iryo zina ry'abakecuru, abusore tose n'izina rikuze ku buryo nta mwana w'iyo myaka wazana ngo Juliana hehese. So nanjye narihinduriye yanjye nkita Julie Dani, narihaye akazina ndagakatira ahantu ka Julienne nkakuramo Juliana. So nabo bafite amazina menshi, burabo tuvukana buri wazaga yabaga afite izina rye. Mama ati bubu ntibye, undi ati manshuni, undi ati du nyavuze hano kandi yose nayanjye. N'ubu barahamagara bakiriho, arahamagara ati bu ni yego yewe du ni nari umuntu bafatiranya ahantu n'ubutesi bwinshi, ariko ntibamenye ko Satani ntamenya abatesi. Nari ipasi kugira ngo rero ntabababaza, mbakunda cyane, kandi nkabona n'igihe usa n'uwagushije ishyano, kuko turi 8 ndi uwa nyuma, bose uko ari 7 nabonaga ari abamarayika. Ntawe ujya mu kabyiniro, bose ni abana ba mama baba bicaye hafi y'inkono. Nigiye kagurutse kaji nk'abari ko sininde wanduze koko, mwumva birambabaje kandi sinavayo. Kwa gatanu najya kugenda, pastor nashoboraga gushushanya umuntu mu kiringiti neza, nari niyizi ku buryo n'umutwe wanyenze uko ungana, nishushanya n'ukuntu ndyama nkahita nkiyorosa neza. Akaza ati ijoro ryiza sheri, sinavuye ko babyinira ijoro ryiza bu kiti, bakagira ngo nasinziriye. Ntibari bazi gutwikurura batankura mu bitotsi. Bwajya gucya nabaga nzi amasaha yabo yose, nari mfite inzira nka zingahe zinjira. Ntibamenyaga igihe imfunguzo zagendeye, ntibamenyaga igihe zacuriwe. Okay, ndeka singeyo kuko ndimo ndabwira abamarayika, ndimo ndabwira abantu bakijijwe cyane ntabagusha. So aho reka mareke ijoro rimwe rero mvuye iyo ngiyo, nzandi muri muramwumva umukobwa w'iyo myaka uje avuye byari nka 9. Ndimo ndavuga ku rukundo rw'Imana ikunda abanyabyaha. Hari ibimodoka twagendagaho kubera imyaka, yari pick up ariko kameze ukuntu k'umuntu nyine muri icyo Kigali cyacu. Ko Yesu agira neza. Ubu nibwo mbyibuka, inyuma ugasanga turi urubyiruko rw'abana nk'abangahe, utwaye ntareba, zageze iyo zigera. Rimwe ndibuka nari mwicaye iruhande tuva kuri Baobi Nyamirambo, tumanuka yasinze adashobora no kureba imbere, sinzi gutwara imodoka. Inyuma barafashe bamwe barabwirana, genda gahoro Jean, ntibicaye. Turaza tugeze neza hafi yo muri rond-point yo muri ville, dushaka kujya Sainte Famille. Murahabona, murebye mbona arasinziriye, ndamukubituje tumwe nireba atitoka we. Sinari nzi gutwara imodoka, mitanda koma indurungira bari nyuma, turapfuye, twari kujya Sainte Famille apfa. Mitanda mugira guri cyo ndumwe kanura akanyanyanga reka ubwoba. Ntabwo nari nzi gutwara, ukuguru yagushyize ku muriro, jyewe mfata vura. Numvaga gusa ko vura bagira gute, ndakaraga nkoma induru, ndamwe turapfuye.
ni muri rompo turimo turamanuka UTC arimo arisekera nkakubita urushyi nkamubwira nireba nka ndarosheje ndi mu buriri. Uri mu buriri uri kuri vola, mfata vola ndakomeza ndagira gutya nawe ati ndakura nanjye nkafata. Uzi ko imodoka yagiye turakata kuri Saint Fabien twagwamo. Murabona hahandi hari hahoze ugikata neza Saint Famille hirya hakuno burya ushaka kujya mu Kiyovu, kuko ntazi gutwara ndakaraga rurubutu mbona tugiye hariya. Niba yarakandagiye feri ntabwo mbizi, mbona arabyutse ngo bigenze gute wana. Ubwo abari inyuma basimbukiranya bagwa mu muhanda bagwa hirya nabo babyuka bari muri aya. Byagenze gute sha? Ubwo mvuze kamwe mu bintu nka 40 ingahe. Ariko mwe urukundo Imana ikunda ni nk'urwo yagukunze winseka. Wose uvuye hafi mbariza ukwegereye uraho mwene da uvuye akubwiye ngo avuye hera. N'umumarayika waje aragwa. Hashimwe Yesu ukunda abanyabyaha abateganyirije kuzabakoresha. Uko areba umunyabyaha reka mbabwize ukuri, ubu babonaga akantu kananiranye, Imana ireba umukozi w'Imana. Nimushobora kumva inshyi nakubiswe, narakubiswe inshyi, nakubiswe imigeri. Rimwe ngo nabwiye ababyeyi nimba mbabwire, kiretse nimufata umutima mukawimura. Kandi nayo mbabwije ukuri, nimutawimura ntibikunda ntabwo ndara muri inzu. Ubwo nayo maze gufatwa ikiringiti bakibonye. Now ndashaka ndekeraho cyangwa nze kuri iryo joro turi muri ayo njya mu cyumba saa 9 z'ijoro, bucya mu gitondo dufite concert i Butare. Mpageze ariko mu ijuru hari urukundo. Imana irakunda, ikunda n'abadakundika. Se nkangirwa yahereye ndaza sinzi iyo bijya niyo biva. Mpageze sanga umukozi wo mu rugo yitwaga Minani amaze iminsi 3 mu masengesho pastor, yiyirije nta kindi asengera kaya kanyabyaha abona muri iriya nzu. Ngo buri uko nasohokaga yabonaga shitani. Yari umwana wo mu ADPR kandi urumva ADPR ya za 90 na kangahe. Haleluya. Okay, n'ubu ni ADPR nziza. Imana ibaho umugisha. Ariko iyo myaka nasohokaga nambaye ukuntu nkabona ibitugu birazamutse. Ati fire shipa. Sinari mbizi iki nkagira ngo ni nk'inzoka arwara. Ntabwo urumva kubera ko ntasenga sinari nzi ibintu by'abarokore. Nkagira ngo bya arwara nk'inzoka ikamushika. Nakongera nkagaruka ati mu muziki wanjye ndagamanda ati akazamura niyo. Hagira ngo ararembye. So namenye nyuma kumbe yabaga yujujwe. Amara iminsi 3 aravuga ngo mu ijuru niba hari Imana uyu mukobwa arakizwa. Gukomeza ngushaza yambaye ubusa yambaye shitani. Kumbe ntazi ko ari inzira zima. So umunsi ntashye umunsi wa 3 asoza iki amasengesho aranyuba saa 9 ni muri ndagaba umbaba yarazi ijwi ryanjye ukuntu ninjira. Naturutse mu gipangu anyumva. Karabyuka arabyuka ajya inyuma mu kwidirishya afataho atangira gusenga. Nta gusinzira udakijijwe. Umva mabwiza ukuri, amasengesho arakora ndi ingaruka yayo. Arakora. Reka ntera umuntu inkunga, ufite umuntu uri murasengera komeza wicika intege. Masengesho arakora yankuye ahantu. Imana irumva kandi uko nukura amasengesho arakora nimukomeze. Yego arakomeza arasenga. Inyuma yari yafashe Bibiliya nini nk'iyi ngiyi yanjye aragenda ayishyira ku kabati k'igitanda. So ninjiye urumva gusanga Bibiliya mu cyumba
nicyo gitangaza. Ni nko kuvuga ngo wasanze iki se? Nkikubita amaso ndaseka, ndavuga ni nk'iki gitabo cyavuye mu ijuru mu cyumba cyanjye. Ntitanzimya kuko nsigaraje amasaha make nkabyuka nkajya muri concert. Hanyuma ako kanya mbangeze gute? Ndaryamye mbura ibitotsi. Kandi Julienne kubura ibitotsi ntibibaho, ariko amasengesho ari inyuma y'idirishya yambujije ibitotsi. Amasengesho yawe hari abazabuza ibitotsi, hari n'abazayaha. Gusenga kurakora, Imana yumva gusenga. Mbibuze ndavuga ngo reka mfungure amatara kuko natitara kuko nabonye igitabo cya Bibiliya. Let me read it. Reka nsome ndaza kugira iki? Agatotsi. So nkurura Bibiliya inyuma y'idirishya muri bukuriyo. Ni harya inkuru nasome kansinziriza ni yihe? Sanga harimo Aburahamu abyara ashaje. Njya mu byahishuwe gushaka Aburahamu. Reka nihute, ntabwo nari nzi aho ndi bumukura, ariko ni inkuru numvise mu byahishuwe nkikubitaho amaso. Cyanditswe cya mbere kiravuga ngo nuko ngiye kubona mbona abantu bavuye mu mahanga yose n'indimi zose bahagaze imbere y'intebe y'urubanza rwa Kristo, ngo nuko abacira imanza zikwiriye iki? Ibyo bakoze. Ngiye kumva numva umutima urimutse uvuye aho ugiye mwino. Mbaza Julienne ngo iki? Uzahagarara imbere y'intebe yande? Buriya wakwirarira ku bantu, ntabwo wakwirarira kuri wowe. Nta murokore wajyaga ambwira ubundi. Ariko nicaye ngo iki? Subiramo. Ngo abantu bazahagarara imbere yande? Ngo bacire iki? Ngo gikwiriye iki? Mbambajije Julienne, harya ubwo baguciriye urubanza mama rwaba ari uruhe? Ambwiza ukuri kweruye, ntako mbabwiye. Ndavuga ngo reka nishakira ahandi. Mbanguye muri Matayo ngo nuko kuri uwo munsi azatoranya ihene mu ntama. Yesu we! Ndavuga ni Nyagasani Imana, ubi ureba mu isi iyo utabonye agahene ubona intama. Umutima nagiye kumva numva uravanze gutya, ntangira kurira. Ntingwiki wowe mu ijuru iyo ureba ubona ihene n'iki? N'intama. Ubwo bivuze ngo utari ihene n'intama. Nta kandi kanyamaswa kari hagati. Nashakaga akantu basi nk'agasungura, agakwavu, sorry. Basi bavuga ngo hagati aho hari nk'agakwavu, kuko numvaga nshaka kwihumuriza. Nongera mbaza Julienne, ubihene cyangwa ubinama? Ibyo yansubije simbivuze, ariko yansubije ukuri. Arambwira ngo waraye ijoro ryose uri muri hebebe. Ati naho uvuye isobanurire. Nyuma y'iminota ingahe nagiye kumva numva urukundo rwuzuye icyumba. Numva birasa nkaho y'amaso yarebaga hasi areba ihene cyangwa intama arimo arandeba. Ngiye kumva sinamenye igihe nakomeye induru. Icyumba cyane cyari cyegereye icy'ababyeyi banjye. Papa barabyumvise araza arakomanga, arabaza Julienne, qu'est-ce qu'il y a? Ubaye iki? Ndamubwira ni ihene gusa, urugo rwose ni sinyabyibagirwa nicyo kintu. Oh my God, ni ihene gusa. Ihene ni hano. Ati Julienne, kutukana wabaye iki? Numva bwiye mama ngo umwana wacu yasaze. Ndamwani ndi muzima, hano twese turahebe bamurahebe. Numva mama aravuze, Julienne fungura basi by'ihene utubwira tukureba. Ni ntabwo nshaka kureba ihene. Ariko narasakuje. Ngiye kumva numva inyuma y'idirishya, muramwibuka uriyo? Nkunda umunyabyaha nimuhite mubyumva, kandi nawe urahita ubyumva. Ntabwo Kristo aduciraho iteka, ahubwo akagoragoza kugeza igihe tuvuye mu byadufashe, kuko abazi imaje nyayo yakuremeye icyo ugomba kuba. Oh haleluya. Nsubiremo. Niwe
reka mwite ngo niwe creator, niwe muremyi. Uwaremye iyi mikoro afite icyo yayigize gute, yayiremeye. Aka kantu kakozwe gafite impamvu. Uwakoze laptop, uwakoze izi bafu, izi ndimo ndumviramo, afite impamvu yazihaye shape. Imana yakuremye ifite ikikuremeye, ifite ikikuzaniye, ifite ikigendererwa, igukunda. Ntega amatwi, igukunda ihereye mu ishusho yakuremeye kuba. Umva ngasubiremo, Imana idukunda, ikunda umunyabyaha. Umva aho ihera, imuhera mu ishusho. Imukunda ireba produit fini. Muracyumvise? Ubwo ntanze urugero rw'ibikoresho. Iki kitaraba aka kantu cyabaje kuba amazi, baragicisha mu nganda, gica muri process. Ntabwo Kristo adukunda, ntabwo turebera muri process. Iyo akureba ako kanya abona urangiye, akurebera mu maso y'icyo yakuremeye kuba. Areba uwo yarangije kurema n'icyo yamuremeye, ukirimo aritega imitego. So imitego, reka ntange urugero. Abana banjye bakuru ni aba teenagers, 18, 17, 19 gutyo. Now urabizi ibintu by'aba teenagers, nta kintu ashobora gukora gitume nica image y'icyo namuvuzeho na papa we tushaka kumukorera, cyangwa kaminuza dushaka ko yigamo. Nta na rimwe turahindura izina rya kaminuza twifuza ko bigamo ngo nuko yagize gute, ngo yatashye ijoro, ngo sinzi, ngo twamubwiye ngo icyo gikombe, sinzi ngo yamenye igikombe, ngo sinzi ngo yagize gutya. Yewe ndibuka mutwite tubasengera, Mana uyu mukobwa azitwa gutya, arongo push. Ndibuka papa wabwiriza tukiri abafiyanse avuga ngo umuntu uzashakira umukobwa nzacomeka ipasi abanza ari gato, ngo kuko abakobwa baza bari beza cyane. Ni bya bindi by'abasore nyine, baza bari beza cyane, ngo ndababona, ngo Imana yo mu ijuru izabampa. Avuga ibintu nyine by'abasore bose bagishaka. Ati rero niba nzamubwira nkabanza ngacomeka nk'agapasi, ariko urumva yari nk'urwenya, ngo igashyuha neza nkabona umuntu w'umugabo w'ibigango ushobora gutinyuka. Nyuma mubajije arambira ngo narivugiraga jara. Ati wamukura he? Ati yari imikino y'abasore. Now ibyifuzo byose ufitiye abana, ntabwo ntuvuga ngo kuva uyu munsi ya kaminuza sinzayigushyiramo kubera ko wambaye iyo kabutura iciye ya deshire. Iyo umurebera mu ishusho y'icyo wifuza ko yaba. Hallelujah. Niyo mpamvu iyo dutoza abakobwa bacu cyangwa abana bacu kubifuriza the best, umubwira niyo akosheje ntabwo uhindura, uhita ubona ejo bundi narimo ndumva ubuhamya bw'umukozi w'Imana ukomeye muri Amerika witwa Bishop T.D. Jakes, avuga ku kintu cyamubayeho hashize imyaka nk'ingahe. Yari yasohotse mu binyamakuru muri Amerika, Texas, yuko ari the best preacher, umuvuga butumwa buriya namwita gute, the best. Ngo abantu bakimo barohereza felicitation. Ngo umwana wabo umukobwa wa 13 ans, 13, ngo ahitaraza arababwira ati papa ndatwite. Aravuga ngo narayenze, ngo ati aravuga ngo ntushobora kumva that feeling. Basi yegere hejuru gato, basi muri 18, basi agire muri 20, basi ati 12 arimo arajya muri 13 ans. Ibinyamakuru baravuga ngo the best what, the best preacher. Umukozi w'Imana mpuzamahanga ati maze umwana ati papa ndatwite. Aravuga ngo of course nabaye shoke, iyi nkuru yarankomeje cyane, ngo maze kuba shoke nk'umuntu, ngo ntabe n'akantu na gato
kangiyemo numve nakwanga umwana wanjye. Ati nahise menya ko ubisi yose igiye kujya against her. I'm the best father, nigiye mubyeyi mwiza ngomba guhagarana nawe. Ibyo yakoze si byo bimudefinisa, ahubwo ni kosa yakoze kadazarivamo akomeze urugendo. Arangije akora statement yankomeje cyane, aravuga ngo murebe ukuntu areshya ubu ngubu umukobwa n'ubundi mugufi. Ati muhe rero 13 ans. Ati kora kanu gatona kagufinya kananutse nakada kameze gutya. Ati murebe itorero shumbye ibihumbi 30 byicaye ahantu hamwe. Ati ndangije ngo ndamubwira ngo ntuzongere kwicara mu bantu, uzajya wicarana nanjye bugatuti imbere. Ngo babona ntungutse na madame, ngo bakabona n'akantu kakada karatungutse. Ati nageze ahantu numva ntitaye ku byo abantu bavuga, nitaye kuri future y'umwana wanjye. Ngo nari nzi ko ari giye uhari na mama we tugomba kumufata umugongo kugeza arangije kubyara tukarera umwana, hanyuma agakomeza amasomo nkazabona the best version nkazabona version nyayo y'ikimana yamhereye uyu mwana. Haleluya. None ejo bundi niwe yahaye torch. Ubu bavuga ko ari umwe mu bavuga butumwa b'abagore bari ku isi bakomeye. Ugenda ugugoringe Sarah Jakes, arazengereje amahanga, yazengereje isi. Hari igihe abwiriza nkavuga ngo afite ibihamya ibyanjye cyangwa yaje nk'iyakanga. Gore aravuga ibyanditswe wagira ngo yamize Bibiliya. Ejo bundi baramubaje aravuga ngo niyemeje gufata inyundo nkakubita Satani akamenya ko yakinishije udakinishwa. Ngo ariko nabifashijwe n'ababyeyi bakomeje kumfata amaboko. Oh haleluya. Uyu ni umubyeyi w'umubiri ushoboye guhagararana n'umwana we no mu mugezi no mu mazi. None se data wo mu ijuru adukunda urumeze gute? Akunda umunyabyaha gute? Haleluya. Muzi cyanditswe kiri muri kangahe mana yanjye? Is it Luke 11 kangahe? Havuga ngo ko muzi guha abana banyu ibyiza muri babi. Ko muzi Imana ifite aho iduhera, mwebwe muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi. Nta ushobora kugusaba yawurute wifata ujya kugura kore, utahane kore yandi abamayibobo wanga uti umwana wanjye ejo wakoze nabi, mwikora usinde ngukubite. Agusaba yawurute akumva niwo munezero wawe wo gutana yawurute z'amoko 5. Yo haleluya haleluya. Data kabaza ngo mwebwe ko muzi kwita mukagira urukundo n'igihe abana banyu ari babi, nkaswe jewe ngo sinzarushaho guha umwuka wera kuba munsaba. Yo sinzarushaho. Hey haleluya. Now naciye muri uwo muhanda ariko nifuzaga cyane kuvuga urukundo nshingiye kuri texte twasomye y'umugabo witwa Simoni umukonikoni, umupagani n'amano. Yari umupagani karifiye, wageze naho yishyiraho akavuga ngo we ngo n'Imana igeze gute ikomeye. Tekereza umupagani wishyira no mwanya w'Imana akoresha ibintu bya maji. Umupagani mubi. Ariko Bibiliya ivuga ko Filipo amaze gukandagira muri uyu murwa w'i Samariya, biratangaje ko ijisho ry'Imana mu bantu ba mbere ryatagetinze muri uwo mujyi wangana gukungana, Imana yarebaga cyane. Haleluya.
yarimo irareba wa muntu wishyize mu mwanya utariwo, yarimo arareba umuntu wayobejwe, yarimo irareba umuntu wishyize ahatariho, yarimo irareba umuntu ukeneye ubuntu bw'Imana. Ayo niyo maso Imana iturebesha, ayo niyo maso yagukuye aho yagukuye, ayo niyo maso yankuye aho yankuye, ayo niyo maso ibi twabimenye bene data. Hari ikintu twahagarika, icyitwa guca imanza watandukana nacyo. Kuva utazi aho Imana yahuriye n'uho yahuriye n'uwo muntu, kuva utazi icyo yamuzaniye n'aho irimo iramuganisha, ushatse wareba gusa. Ugomba kurekeraho guca imanza, kuko ntabwo umuntu ashobora kumenya ibyo Imana ifitiye uwo muntu wita umupagani uyu munsi. Kuko natwe bakitureba batwitaga gutyo, babonaga nta byiringiro. Imana ireba umukozi wayo, ikureba nk'umukozi wayo. Bwana sifiwe. Amasaha yanjye sinigeze mbaza, ariko reka mvuga ikintu kimwe bibiri hanyuma nsoze. Iyi Imana imaze kukureba, ayo maso y'urukundo, iyo yaturebesheje haba iki? Mwanyemerera nkavuga ibyo bintu gusa? Haba iki iyo ayo maso y'urukundo yamaze kuyarebesha umunyabyaha? Haba iki? Bigenda gute? Igukuraho igukuye kugira ngo bigende gute? Ikurebesha ayo maso y'urukundo kugira ngo bigende gute? Icya mbere, amaso y'Imana impamvu atugumaho nuko yagenye ko tuba urusengero rw'Umwuka Wera. Yashatse ko tuba urusengero rwayo turi mu isi. Abakorinto ba 2:16-18. Aho nahavuga nihuta nubwo ntahasoma. Kubera iki amaso yayo ahora ku munyabyaha ikamurebesha ayo maso y'urukundo? C'est juste no kugira ngo ibone ubuturo bwayo na hano ku isi. Yarabajije ngo ese mwanyubakira nzuki? Mwanyubakira ruhe rusengero? Niki mwanyubakira? Niye mwibuza ngo nge natura? Ariko biratangaje ko yishimiye gutura mu mwana w'umuntu. Now, aho mu Bakorinto dusomye Bibiliya iravuga ngo ni nk'ikibazo Bibiliya ibaza. Sinaho gusa, hari n'ahandi ivuga ngo ntimuzi ko muri urusengero rw'iki? Rw'Umwuka Wera. Igihe Pawulo yarimo aracyaha itorero ry'Abakorinto kugira ngo rive mu busambanyi n'ibindi byose bakoraga. Now, Bibiliya ikavuga ngo turi urusengero rw'Umwuka w'Imana. Turi urusengero. Mu yandi magambo, turi ubuturo. Yifuza kubona handi Bibiliya twita ambassadors, aba ambassadeur ba Kristo ku isi. Imana irebesha ayo maso y'urukundo kugira ngo ugere ahantu yihindukira urusengero, uhinduke inzu yayo, ucumbikire umwuka wayo. Sinzi ko nkoresheje ijambo ryo gucumbika, cyangwa uhinduke temple. Yes, uhinduke ubuturo bwayo aha ku isi. Biratangaje n'ubwira ubukomeye Imana guhitamo kugendera mu bantu, Imana guhitamo gukorera mu bantu, Imana guhitamo kugendera mu muntu. Oh haleluya. Ikibazo mpita nibaza, niba Imana ishobora kokipa ubuzima bw'umuntu, umuntu agahinduka urusengero rw'umwuka wayo, iyo utahaye Imana uwo mwanya kugira ngo uhinduke urusengero rw'umwuka wayo, uburi iki? Uburi iyihe nzu? Ako mwagakurikiye? Ubucumbikiye iki? Niki kirimo kirakorera muri wowe? Nababwiye uko nakijijwe, ntabwo nyanca hirya. Iyo utari intama uburi iki? Uburi ihene. Ni kimwe muri ibyo. Ni ukuvuga ngo niba utari urusengero rw'umwuka w'Imana rwa Kristo, hita wibaza ngo ucumbikiye iki?
niki gikorera muri wowe, harimo harakoreramo iki, wahaye iki umwanya, niki kirimo kirabyiganira mu ngingo zawe. Umwami Yesu ashimwe. Niki kirimo kirabyiganira mu ngingo zawe. Reka mbabwize ukuri, nejo bundi narimo ndatekereza ku cyanditswe kivuga ngo, kiriya cyanditswe kirihe, kiravuga ngo iyo dayimoni avuye mu muntu ntabwo ajya kure. Mwarahasomye ngo ntabwo ajya kure, ngo ahubwo agira gute, tujyane, ngo aba arimo arazenguruka arazerera, ni ukuzerera, ngo ashakisha iki, aho ashobora kubona yajya, ngo ariko aragaruka akareba muri ya nzu yavuyemo, bayita inzu, mwabibonye, ngo umva, ngo kugira ngo arebe ko ari vide, ngo iyo abonye aho yavuye hakiri vide akora iki? Merci beaucoup. Aragaruka aza wenyine, agarukana 7 of them, barindwi bamuruta imbaraga, bakajya he? Muri ya nzu. Kirisitu, none urashaka kumbwira ngo umuntu angana ate ku buryo aho dayimoni imwe yavuye yagenda ikazana abandi barindwi? Ese Yesu yirukana baba dayimoni kuri wa muntu yasanze ngo abamwumva, yarabajije ngo muri bande, bamusubije gute? Ngo turi ingabo. Iziti ingabo urazizi? Mbega turi battalion, turi benshi, turi batayo. Iyo batayo y'abadayimoni ibahe? Yari muri one person. Abadayimoni bamuvuyemo, Yesu amaze kugira gute, kubirukana, bagiye mu ngurube zingahe? Ebyiri. Hajya bavuga zingahe? Ingurube bavuga umugana w'ingurube, so that means zari nyinshi, ntabwo zari eshanu. So umuntu umwe yari afite bataliyani ku buryo bashobora gutuntumura ibivuyemo bikajya mu ngurube. Fire. Ariko mwabibonye, Yesu yirukanye abazimu bava mu muntu. Ni ukuvuga ngo umuntu ni mugari, my dear. Umuntu ashobora gucumbikira, sinzibagirwa bwa mbere, urabona uko, sinzi ko icyanditswe wakimboneye pastor. Sorry. Uzi ko urabona umuntu agenda agira urugendo rw'agakiza, umuntu agenda agira gute, agenda atera intambwe gahoro gahoro, agenda amenya ibi. Icyo gihe ntangira ministry ya Grace Room, Imana imbwira ngo sohoka wongere utoze ubwoko bwanjye gusenga. Imana ishimwe ko ahantu hambere mwanya kiri yari aha, niho natangiriye aha hepfo, aha mu mashuri. Nanjye nzaza amashinga y'urwibutso. Twaje mu ishuri hano hepfo, Imana ihabwa icyubahiro, hari ku cyumweru saa 9, ndabyibuka ndaza njya Kimironko ngura tudekorasiyo tubiri twa Kinyarwanda, ndazamuka nkubitamo habiri. God bless you. Maze gukubitamo ndongera ndamanuka, baniza umukoropesho ndakoropa, ngiye gukora icyo Imana yambwiye kugira gute, gukora. Nari nahamagaye abagore, ndababwira n'abantu mwese mushaka kuza kwiga gusenga ni muze. Yewe ugiye kubigisha nduhe aho tuhareke. Uwo munsi wa mbere baje, I will never forget, bwari bwo bwa mbere aya maso yanjye Julien abonye biriya bintu. Pastor arahazi aho nakuriye, mu itorero aho nakuriye muri Rwanda for Jesus. Pastor wacu ni umwarimu w'ijambo, ni nk'uko kwanyu, ni umwigisha rwose, yaratwigishaga fata ikaramu wandike. Sinigeze mba exposed, mbona ibibera hanze. In fact numvaga abandi bakora ibindi. Julien ndaza hano hepfo, umunsi wa mbere ndababwira ni nta keyboard nta mikoro,
turasenga gusa, hanyuma mugire gute mutahe. Baraza turuzura, abakobwa abagore turatangira. Ntawe uyobora gahunda, ni jyewe. Bwa mbere muzi icyo nabonye, hari umugore w'umusirimu muremure, n'ubu turacyasengana, bamuhaye invitation araza, muremure mwiza, yambaye urukweto rureshya gutya, très smart. Igifaransa n'icyongereza mwabyumvise, ubwo nashatse kubikabya. Très smart araza, turamwubaha. Hari abantu bahita bapika ku buryo wumva wamuha intebe. Mitambwira abantu ni mumwicaze hano imbere, ndabona ari très smart. Turatangira, ndababwira rero nta n'ibindi nabahamagariye usibye tugiye gusenga, nta bindi. Buri umwe wese reba inguni yawe upfuka mugire gute senge. Ntabwo ari ahantu igishiriza, dufite itorero, aha no gusenga. Muzi cyabaye the same woman. Bwa mbere turasenga kuko nari nahindukiye ku kibambasi mu nguni imeze gutya, turasenga amajwi yazamura, ngiye guhindukira, oh Jesus Christ, umutwe yari yawushyize hasi. Hari akantu twakinaga kera, mwese muri abakure, kakabaho twashingaga wagira gutya ugakubita. Nagiye kubona umugore muremure munini yunamye neza, umutwe ni uri hasi, ntafashe ku kibambasi, ntabwo ukuboko gufasha, nta naho yegereye, nta n'umwegereye, bose bamuhunze begerayo, umutwe awushyira hasi. Iyo image tujyane, mwabibonye? Uba aha ni he? Aya ni amaguru, hita uyazamura uyagire gutya yombi. Amaboko ni ukuvuga ngo ntahafashe. Iyo mwabibonye, umutwe uri hasi, amaboko yagize gutya, amaguru abiri sportif, wa wundi njya mbona kuri televiziyo, muremure munini ku buryo ubona biri abnormal. Wibuke itorero mvuyemo n'abarimu, sindabibonaho. Nkubise amaso ndavuga ni mu izina rya Yesu, hasohoka pasiteri. Narirutse muve wahaguma. Ariko rero narirutse kuko nahise nsunika abantu, niba baragize ngo umwuka aramfasha. Na batuye telefone, ndebye hirya mbona undi arimo aragana nk'agacuramo. Ndavuga nibi ni ibiki mboneye aha. Nirutse mfata telefone ako kanya mpamagara umugabo wanjye, aranyitaba, ndamubwira nti mfasha. Atubaye iki? Imodoka irapfuye. Umva tekera, ati vuga gahoro, umutima warateraga. Arambwira ubaye iki? Wageze mu materaniro? Nahageze. Ubaye iki? Ni umva, umutwe hasi, amaguru hejuru, umutwe hasi. Arambwira vuga gahoro, umutwe hasi, amaguru hejuru, bivuze iki? Ati urimo urahumeka cyane, habaye iki? Baragukubise umutwe? Ntoya. Bagukubise amaguru? Oya. Niki? Umutwe hasi, amaguru hejuru, sheri, bivuze. Arambwira ngo reba umuprotokolo umwe umuzane nge mvugane nawe, mubaze ikintu kibaye. Ntabwo urimo uransobanurira. Ndabwira okay, umva rero, umutwe hasi. Nari nahabutse nibwo bwa, urimo urabyumva wowe? Biroroshye kunseka nawe ari kwiruka. Ntahafashe. Mana yanjye. Arambwira ngo umutwe hasi, amaguru hejuru, kuvuga iki? Ndabwira ni mu materaniro umutwe hasi. Ati ni umuntu? Ni yego. Ashyize umutwe hasi, amaguru ajya hejuru. Ati hanyuma? Ni hanyuma arikaraga. Ati none uri he uze? Arambwira nze mu bagore gukora iki? Ndamubwira soke ngende. Arambwira ariwe watumiye abantu? Yewe sinsubira hariya. Arimo arikaraga, umutwe hasi, amaguru hejuru.
It was my first time. ahita arambwira ati tuza nkubwire uko bimeze. Avuga icyanditswe kiri muri Luka. Arambwira ngo Yesu yavuze gutaho, ndamubwira ni bisome wowe nduma hari muri muto. Arambwira ngo yavuze ngo aduhaye imbaraga n'ubushobozi, abamwizeye bose bazakandagira inzoka na scorpion. Ansomera ibyanditswe nk'usomera umwana. Ati rero izo ni imbaraga z'umwijima buriya ari possessed, kuko mwasenze buriya nti none urashaka kuvuga nsubiremo. Arambwira ngo ni wowe Imana yahamagaye, genda umuhangare uvuge ngo mu izina. Ndamubwira ni mvugire ku ruhande. Arambwira ngo reka ubwoba, musange murebe uvuge ngo mu izina rya Yesu. Ni hanyuma nandeba sinyabyibagirwa, twaraha hepfo ndamusanga, arabanza ahita arambwira ngo reka musengere. Shyiraho aransengera, ati umutima utuze, genda umurebe, ntabwo abadayimoni ugomba kubatinya, nakureba nawe umurebe, ufite imbaraga z'Imana ubwira ngo shi. So okay, ndinjira, ariko ifo vari mbona ninjira, ubwo bose baracyasenga, bose batangiye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, biruka kandi ako nta numwe twari tuje gusenga Imana. So ndahagera mpitambwira umudamu ndi dusengana nawe ni unyegere umbe hafi, ngira n'undi ni ingo hano hafi, bati dukora iki, ni munyege, numva ngashaka ikintu nakwishingikirizaho. Baraza baranyegera cyane, ndamureba, ni mu izina ryaye. Oh my Jesus, ariko Imana ni nziza, ni mu izina rya Yesu. Noneho wagira ngo tumubwiye gukora iki, kwikaraga, ni mu izina. Arongera baba we, ndavuga ngiye gukora video call, mpamagara umutware abyirukanye, ariko ngiye kumudavuga ni this is not. Ngira abagore munyegere cyane, barongera ni mwinshi ati mpitambwira abaraho bose, mwese Yesu arabumva, ni muvuga hano aha, mwese mugira mute. Bose baratangira mu izina rya Yesu, ariko biruka, ariko bana n'abana babi bajyaga mu idirisha, mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru, ariko uzi ko ibyo Bibiliya ivuga ari ukuri, siko abamwizeye bose yabahaye ubushobozi. Uzi ko bidahera ku minsi umaze mu masengesho, bihera ko wizeye. I tell you, tubona arasa naho aya maguru aramanuka, araguma, ni muremure munini, aguye akomeza kugira ukuntu, ahita araceceka. So sinzi igikurikiraho, ndavuga narakize, urabohotse. Mbona arandebye, ariko ahaguruka n'amasoni menshi, ahita agira ngo ati yo pardon, niyo yana kibazo. Ndavuga narakize, tubaragiye. Dushoje ahita arampamagara arira cyane, yumva ijambo rya mbere ambwira ngo ndumva nkunze imfura yanjye. Ndamubaza ngo bite, ndumva nkunze imfura yanjye. Arongera arira, nitanije mu modoka ye, nicara imbere. Ndambwira ni bimeze gute, habaye iki ko nabonye umutwe hasi amaguru hejuru. Arambwira ati giye umutwe hasi, ati mu Dieu Seigneur, ati kamera zamfashe, nta kamera tugira. Ni byagenze gute? Arambwira ngo nakoze mariage nk'abandi bakobwa bose, uyu ni imfura yanjye, ntabyaye hanze, nabyaye muri uru rugo. Atariko nagiye kumva, numva nanze umwana, ati ruriya rwamusinze aho rwavuye, atariko n'umuntu wakubwira kwanga umuntu kuriya ubu mwanga cyane. Ndamubaza afite imyaka ingahe, ngo afite 8 ans. Ni umuhungu n'umukobwa. Ukurikira atagakurikiraho n'agahungu, agakurikiraho agahungu. Ati mami,
ati ibaze guhura n'umwana muri koridoro ku cyumweru kuko n'abakristo mu itorero ryabo kandi bari no mu buyobozi. Ati kuko tuba tugomba kwiruka, ati abayobozi mu itorero iwacu tuhagera kare, so abana turabajyana bagahita bajya muri Sunday school tukajya dukomeza twebwe mu buyobozi. Ati guhura n'umwana turimo turakora, mvuye gukora breakfast twakora muri koridoro mpita mfata umutwe ako Kenya kibambasi. Arambwira ngo amajoro 2 umwana yaraye mu bitaro nakubise umutwe ku kibambasi amaraso. Ati umutware wanjye akamuraraho nashobora kumwicara iruhande. Ati inshuro nashobora kubara, ati mbaze igihe mperukira kwicara ku meza n'umwana n'ibyariye ngo yicaraho niye sinshobora kurya mureba. So bari muri process ya divorce, bagiye kudivorsa. Umugabo avuga ati ngomba kurengera umwana wanjye. Ndakubaza icyo wabaye sinyumva, uyu twara mubyaye hamwe dusaza twe tumaze guhahamuka, abakozi barahamutse, yashatse umukozi w'uyu mwana w'imfura ye gusa. Wumva imodoka ya madamu mwinjira mu cyumba mufunga, umwana akarira mu cyumba, ibintu byose mu cyumba, ibintu byose mu cyumba. Chambre y'umwana ifite douche, ifite toilette, ifite ibintu byose, yashyizemo ibikinisho ntakinira hanze. Yongera gusohoka ruko se atashye, umwana akongera kubona samwitwarira ku ishuri akajya kumwifatira. Briefing yatanze ku ishuri, mama waje ntimumuhe. Ati yumvaga namufata nkamusora mu modoka nkamuta hanze. Babana gutyo babiyemeza kudivorsa. Umugore aravuga ngo jyana uwo mukobwa nanjye ntwara abahungu banjye, sinshobora kubaho mureba. Akana karabyimbye, akana karahabutse, kapfaga. Ibaze ngo aho bigaga bamuhinduriye ishuri kubera aho yigaga yabaga yumva amahoni y'imodoka. Yakumva ihoni bi ngo mama araje muri class, bamuhindurira ishuri bamushyira ahantu handi atari bwumva ikintu ihoni ntiyashaka kuryumva. Now uwo munsi dusenze, it was my first experience. Ati mami ndamukunze ngiye kumugurira ibijuwe, ati maze tujyane usabire imbabazi umwana wanjye. Narirutse, numvaga ari bwo bwa mbere numvise iyo nkuru. Ndiruka tugezeyo nsanga ibaze ko yagize pi maze suyo. Arangije aravuga ngo nimuzane umwana, kuko umwana bari bamaze kugira gute kumukingirana. Umwana aranga yakaza kameze ngo avuga mami pardon mama ati no chérie nagukunze, dore izi ni gifts zawe, iyi ni imyenda, ibi ni. Umugabo abibonye yanga kubyemera, arambaza ngo pastor uyu ni umugore wanjye uhobereye umwana. Uyu mugore nashatse aramukikiye kubihe bibero. Umugabo ahita aravuga ati umva Imana ndayemeye. Aho nize iki rero, nize ko niho natangiye kwibaza what is this. So umuntu ashobora gute, hari ababyeyi bajya babyigishaho ni gute umuntu akomeza kuba mu rusengero, akaba mu itorero, akaba mu mirimo y'Imana ariko atari maremerero umwuka w'Imana kuba ubuturo. Igihe cyose atakubereye ubuturo ubu urusengero rw'umwuka wera, I tell you another spirit, indi myuka irafata intebe. Ntabwo ari izina rya usengera, ni amavi yawe ahatinda n'uwo batindana. Ni ukuri icyo kintu cyanyigishije isomo rikomeye. Numva ntangiye kujya nibaza ibintu byinshi, ubwari ubwa mbere ariko ntibwabaye ubwa nyuma. Nkomeza mbyibazaho nti what, umuntu agakomeza mu mirimo y'Imana, abana bakajya muri Sunday school, kumbe hari indi mwuka yafashe intebe. Ntabwo umuntu akemerera ko umwuka w'Imana mubera, ko aba ubuturo bw'Imana. Nza gusobanukirwa ko ntabwo umwuka mubi uba ku misozi, ntushobora kuba mu biti, ntushobora kuba mu byatsi, ugomba kokipa umuntu. Niyo mpamvu iyo uvuye mu muntu ukabura umwanya, urakomeza ukaza kureba ya nzu yavuyemo n'ibiri okipe.
umwuka wera ntashobora kuba mu biti, ntashobora kuba aba mu muntu. So natinze cyane ariko reka nsoreze hano. Icyo bidufasha iyo amaso y'Imana areba umunyabyaha, yifuza ko ahinduka akaba ubuturo bwayo. Imana ibamugisha mwinshi. Dusenge, barampaye umwanya wo gusenga. Mwanyemera tugafata umwanya wo gusenga Imana, kuko tugomba kuba ubuturo bw'umwuka w'Imana. Yes, kandi igihe cyose ujya usenga uvuga ngo Mana, umutima wanjye ni ubuturo bwawe, cyangwa hari ibindi bintu byafashe byakabye. Sinzi nkamwe, inshuro nyinshi jyewe nigeze kwisanga hari ibindi byamfashe kabisa, ariko hari mwebwe namwe sini muri abantu. Hari igihe usanga hari ikindi kintu cyafashe umwanya, kandi harya ni Yesu wavuze aya magambo pastor, aravuga ngo aho ubutunzi cyangwa aho ubutunzi bw'umuntu buri, exactly niho umutima we uba. Ni ukuvuga ngo iyo ni trick iri aho hagati. Aho ubutunzi bwawe bwagiye, uzasanga umutima wagize gute, wakurikiye. So umutima nukurikira uraza kuzura ibyo ngibyo. Inshuro